jewe abayi kunda kuko ali na mungu wa kwangu mubiliwe ahuko ya ugamulila akaupe ya kuyangu kwa Kristo alijiri litore kuko turi ingo zumubili we nicho jituma mungu asiga sena nina akabana mugore we akaramata bombi baka baka mubili umge ibijo mubili ukomeye chano aliki ibijo mbuka bijereke kuri Kristo litore no nuko nami mungu we sakunde mugore we nuko yikunda kugira ngo umugore nawe abone ko yubaha umugabo we mwateze ijambo ry'Imana. Haleluya. Dushimira Imana kubw'amagambo aciyemo tuganira cyangwa se twibukiranya cyane ko uyu munsi turimo turavuga ku munsi mukuru ukomeye wa byishimo Imabre ndetse na Mutoni Queen kubera yuko uyu munsi wabonemo nibo bagiye wanga ishingano cyangwa se guherezwa ishingano izi turi kuvuga ariko nanjye nawe tugomba gusa nabongera kwisubiramo kugira ngo uyu munsi nubwo ari uwabo twongere twire ese cyagiye padiri pasteri yasezeranyaga ibi bintu kwe bivuzeho niko bikimeze iwanjye umugore wanjye aracyagandoka ese njye mugabo ndacyamukunda ijambo ry'Imana rero twasomye ubwo twasomaga muri Mariko hatubwiye ibyo Yesu yabwiye abafarisayo ko bamugeragezaga bamubaza ngo mbese Mose yavuze ko umugore akwiye gusengwa agataha akirukanwa akavanwa mu rugo rwe akagenda hanyuma Yesu arababwira ati se ibyo ngibyo icyatumye Mose yibandikira ni uko mwari mufite imitima inangiye imitima yanyu yari inangiye icyo cyatumye ashaka guhuza amarangamutima yanyu namwe ariko jewe ndababwira yuko ntibikwiriye ko umugabo asenga umugore we ntabwo bikwiriye umugore yahukana ngo atandukane n'umugabo we ibyo ntibikwiriye kuko Bibiliya yakomeje ivuga ngo umugabo n'umugore iyo bamaze guhura ntabwo baba bakiri babiri ahubwo bombi baba bamaze kuba umuntu umwe babaye umubiri umwe ndagira ngo rero muri uyu mwanya amagambo turi gusoma turavuga tuyaganisha kuri byishimo ndetse no kuri mutore bivuze ngo ubundi bari umwe ari iwabo undi ari iwabo jambo ryavuze ngo nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina ariko n'umugore n'umukobwa asiga iwabo asiga se na nyina hanyuma akagenda agahura n'umugabo Imana yamuremeye cyangwa yamuteguye ijambo twasomye mu itangiriro ryavuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine Bibiliya yavuze rero ngo nicyo gituma uyu muntu utagiye kuba wenyine afite abo yasize asize barumuna be asize se asize umuryango asize nyina bose arabasize hanyuma agiye gukora umuryango nawe umukomokaho bombi bagiye kuba gukora hamwe bagiye kuba umuntu umwe ntabwo bakiri babiri ahubwo bagiye gukomeza kuba umuntu umwe noneho mu mazina kuyafatanya ugasanga yitwa